Twongeye kubasuhuza abo dukomeje kubana, turakomeje na ya example ya kabiri, probability of sample mean will be equal less than 50 pound. Ni mwarimu Nyambo, reka dukomeze tubane tugikore. Inshuti zanjye bavandimwe, reka dushyire iherezo ku iki kibazo. The Aluminium Association report that the average of American use 55.5 pound of aluminium in year. A random sample of 49 household is monitored for 1 year to determine aluminium usage. If the population standard deviation of annual usage is 12.3 pound, what is the probability that the sample mean will be each of the following, assuming the aluminium use is normally distributed? More than 60 pound, twari twagikoze, twari twamaze kugikora. Noneho between bishatse kuvuga ngo naka more than 58 ni kimwe n'aka kambere ka A. Between 56 and 57 twari twagikoze, ni video irabanziriza iyi. Noneho reka dukore na kamwe muri less than ya mean, turebe uko bigenda. Ubwo tugiye gukora D, ntimujye kure. Mean yacu irangana na 55 n'ibice bitanu, mu gihe average ingana na 50. Noneho mu gihe standard error ingana na 1 n'ibice 7, bwo 7, 5, 7, 1. Twibukiranye ino standard error tuyibona, standard error ubu twayibonye dukoresheje standard deviation tugabanyije racine kare ya n. Ubwo bishatse kuvuga iki? Kubera yuko standard deviation ingana na 12 n'ibice bitatu, ubwo ni 12 n'ibice bitatu tugabanyije square root ya n sample size. N mwabonye ko yanganaga na 49. ubwo gutya square root ya 49. Twasanze ko ibi byanganaga na 12 n'ibice bitatu tugabanyije 7. Tugabanyije kangahe? 7. Nibyo rero byaje kungana na 1 n'ibice 7, 5, 7, 1. Niho standard error yaba yaraturutse. Z score twavuganye ko cyangwa se twasanze ko ingana na average ukuyemo population mean ugabanyije standard error. Bishatse kuvuga ko ari 50, turakuramo 55 n'ibice 5, tugabanyije 1 n'ibice 7, 5, 7, 1. Aha, ibi nibyo tugiye gushyira muri calculatrice. Ubwo Z score iraba ingana na -3 n'ibice 1, 3, 0.
ubu niko z score inganye. Tukimara kubona agaciro ka z score duhita tujya muri probability aho duhita tuvuga buryo ki p z irutwa na -3 point 13 cyangwa se 130. Ubwo turahita dushaka agaciro k'iyi z score muri statistical table. Turaza tujyemo turebe muri minus, ubwo ni muri -31 ariko inyuma harengaho 13. Ubwo bishatse kuvuga ngo -31 ni iyi ngiyi, noneho gatatu ngaka, bishatse kuvuga ki ngiye gutambikisha mite nza ndebe aho bihurira ngaha, kubera yuko ndatambitse gutya ndongera ndamanuka gutya, bihurira kuri 0.039 0.039. bishatse kuvuga ngo ni 0.0009. ubwo bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo probability yuko sample mean ishobora kuba iri munsi ya 50 irangana na 0.0009 dukubye 100 kugira ngo tugaragaze pourcentage. Ibi ngibi nibyo birahita biza bingane. Ubu tubikubye 100 duhita twimura kitso, ubwo birahita bingana na 0.09%. ubwo birahita bingana na 0.09% kuko donc it's estimation, ariko nubwo ari na estimation, hano twabazwaga pourcentage probability yacu izaba iriho kugira ngo sample mean izaba ingana na kimwe na zimwe muri ziriya average bari baduhaye. Bishatse kuvuga iki? Kuko iri munsi ya mean, kuko iri munsi ya mean, ubwo ntago tuba tucyemerewe gufata rimwe ngo dukuremo agaciro ka z.